Ako si uyu mugore yabaye ati ntabwo azi ko kwitaba telefone mu kazi ari bibi. Po, allo, bite mada? Nari ngukumbuye cyane rwose. Ah, reka reka. Ako se wowe narakubwiye ngo kuri Noheli ntabwo nzaza, mfite akazi, ndi mu kazi. None se ntabarwayi nze kukureba? Hmm? Oya oya oya, urabizi ntabwo tujya turuhuka kuri Noheli. Gusa none se uragira ngo ntabarwayi nze? Twe ntabwo tujya tubona umwanya wo kuruhuka. Ngo turi nk'abashumba? Ako wabaye ute? Ngo ntabwo ngo umushumba ngo ajye ahagarara kwahirira ngo no kuri Noheli? Ako chérie, njyewe narakubwiye ngo jya umpa amahoro. Niba ari amafaranga ushaka ntabwo baraduhemba. Nakubwiye ko bataraduhemba. None se ukwezi kwashize? Noheli se ubu ngubu urabona ukwezi kwashize? Oya, none se niba inyama si ngombwa, hari inkoko aho ngaho tworoye zo woroye, genda ufatemo imwe uyibage. Ngo zahunze nijoro, nijoro nibwo zakoze inama zirahunga. Niba rero inkoko zabuze, genda urebe za mbeba zirirwa zidutesha umutwe mu rugo, ufatemo imwe uyibagire abashyitsi bazaza. Nibarwara agakanzu? Oya, nibarwara agakanzu ndahita mbazanira imiti ivura agakanzu, si byose niko bimeze. Bakande subscribe.